yanyatse ruswa arambwira ngo ni mutama igitsina nago ugomba kumbera mu mudugudu gonkomeza mwirukanwa mwingenga aramwanga umunga rero ma bitanu ni mutakimaye ndamwana ngo namuna amafaranga yo kuguha arambwira ati rero buje gucya utari mu mudugudu wanjye kandi nawe uri buje hose ndagukurikirana mpaka uhavuye. Abaturage batuye mu mudugudu wa Rwakavuna uherereye mu murenge wa Kabare bari kumvikana banenga imyitwarire y'umuyobozi wabo w'uyu mudugudu aho ngo akunda kwaka ruswa y'igitsina ndetse ngo agatwara abagore ba bamwe mu bagabo batuye muri uyu mudugudu nk'uko uyu mugabo aherutse gutwarira umugore ari kubisobanura. Ni ukuvuga ngo umugore w'isezerano wiwe yaramwirukanye amaze kumwirukana ni ukuvuga ngo amunzu wenyine n'abana bose baragiye umugore ari kodeshereza. Amaze kwikodesha ari kuvuga ngo kujya kumushyira ikirego cyaho uri umugore ruswa ni uko wagira ibyumuha ubwo mutaryamanye ntabwo ikibazo cyawe cyumvikana ni ukuvuga ngo najyanye ikibazo n'umugore tumaze kujyana ikibazo ajyaye kundega kwa mudugudu ari mu ijoro agiye kurega kwa mudugudu birangira agumye amaze y'ukwezi banyemera no kuma ibintu byanjye bansahuye ngiye kubizanayo birangira bankubise niho baracyari kundega narabwiye se ko naguhariye umugore waretse kugira gute kungendaho ukambabara ukandi kukamugumana ntabwo ariko byumva rwora ajya kuri ribokundega. Aya makuru y'uko uyu muyobozi akunze gutwara abagore ba bamwe mu bagabo batuye muri uyu mudugudu akomeza ashimangirwa na bamwe mu baturage batuye muri aka gace. Ariko mu bintu uyu nguyu ari kukubwira nyine ibyo ari kukubwira nibyo ntabwo akubeshye kuko yamutwariye umugore yamukodeshereje ahomba. Uruhande rwa bamwe mu badamu batuye muri uyu mudugudu nabo bakomeza bemeza ko mu gihe hari serivisi bakeneye kuri uyu muyobozi wabo iyo batemeye gukora ibyo abasabye ngo ntacyo ashobora kubafasha. Agikunda kuba rwose yiri n'umugore ufite ikibazo ati banzumpe nanga se mpa nimero ya telefone turahurira ahangaha. Niko rwose bimeze iyo uri umugore ukajya kumusaba serivisi bisaba guhura nawe kugira ngo ayigukorere ubwo rero iyo utayimuhaye nubwo cyo gihe uratsigara ugasigara hasi mbese nta buyobozi urebye dufite hano muri ni bukeya ntabwo bumvikana ikibazo cyacu cyumvikana nk'ubu ncumbitse mpfa kuba ngiye kunyura muri televiziyo bazahita banyimuka banyirukana mu mudugudu mpita ncikamo burundu ubu ni ahantu nshobora kubwira. Aba baturage bose icyifuzo bahuriyeho ni uko inzego z'ubuyobozi zisumbuye zabafasha uyu muyobozi ntakomeze kubabera umuyobozi kuko ngo barambiwe imyitwarire akunze kugaragaza ahubwo bamukuyeho byaba byiza agavaho agashaka abandi bajya aho babishoboye nko gufata abantu ku ngufu nimba utamuhaye ngo ni uguhita kwirukana mu mudugudu we ngo nimba utamuhaye amafaranga ntabwo bikunda gusa uko ibyo byatwabivamo twama amafaranga mituweli ngo dutangire abana akayarya ayishura akayarya byose ubwo ntabwo tuzabivamo twebwe. Umuyobozi aritwaza nk'uko ari umukuru w'umudugudu akumva yuko yagira ibiki yatwara umugore wanjye bamukuraho cyangwa batamukuraho barebe ukuntu agarura umugore cyangwa ashaka uwe ariko gusenya ingo za rubanda. Twifuje kuvugisha umuyobozi w'uyu mudugudu ari we Silas aba baturage bari gushyira mu majwi gusa ntibyahise bidukundira dore ko ubwo twageragezaga kumuvugisha twaje kumenya amakuru ko inzego z'ubuyobozi zamaze kumuta muri yombi ariko ngo ibyaha bari kumukurikiranaho bikaba ntaho bihuriye n'ibi ari gushinjwa n'aba baturage gusa ku murongo wa telefone umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kabare Kagabo Jean Paul yadutangarije ko iki kibazo nacyo bagiye kugikurikirana. Nakoze mudugudu ndamuzi ariko iyo mbese ni ubwa mbere nyumvisaho bageze bitubwira nimba no mu kagari bari babizi ariko ni abatuyeho abantu natumyeho ko nimba ari byo ni umusore umuyobozi akwiye kuba intangarugero mu bayobora nimba ari muri izo ngeso yabo izo amakimbirane n'umugore cyangwa n'ibyo bindi ni ubusembwa bashobora gusaba gutuma bamunenga cyangwa bamusoye bamukuraho icyizere ibyo ni byo bakurikirana tukabimenya wenda batanze amakuru natwe bakayaduha tugakurikirana tukamenya ko nimba ari byo ibyo ashinzwe. Uretse iyi myitwarire yagarutsweho n'abaturage bavuga ko uyu muyobozi w'umudugudu akunze kugaragaza banavuga ko mu gihe mufitanye ikibazo adashobora kukwemerera ko watura muri uyu mudugudu nacyo akaba ari ikibazo abaturage bavuga ko kibabangamira kuko ngo umunyarwanda akwiye gutura aho ashaka yifuza. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Kayonza. Baraye mu gitondo mbimenya nabimenye mu gitondo saa mbiri n'igice nibwo amakuru twayahawe n'abaturage bari bamubonye ku nkombe y'umugezi ahantu yego ku mugezi wa Rubyiro
yishakiye Jean Claude. Niko yitwa. Yego. Afite imyaka 31. Eh. Ubwo rero makuru twahise dukusanya nuko ejo yari yiriwe mu kazi ariko ku mugoroba ajya kuganirira n'abandi bagabo mu kabari. Yego. Baye ku mugoroba saa 3:30 ubwabo bari kumwe mu kabari niwe babitubwira. Baye ku mugoroba saa 3:30 arataha. Itashe rero ataha n'amaguru. Urugendo yagombaga gukora kugira ngo agere ku isantire y'iwabo ahatuye wari urugendo rw'ibirometero nka 3. Ariko muri urwo birometero 3 ibirometero 2 n'inzira ariko hadatuwe. Aho rero twasanze uwo murambo ni ahantu ku mugezi munsi y'ishyamba. Yego. Bivuze ko inzira y'abanyamaguru ni hejuru y'ishyamba. Haruguru ku ishyamba hejuru. Ikigaragara rero ntabwo yaba yahirimye, biracekwa, n'ibicekwa. Kwa hantu burya n'uhirimye ku musozi arahirima ariko ukabona ko ntacyo ari kumutangira. Yego. Rero aho ngaho iyo nzira iri haruguru y'umusozi, uwo musozi urimo ishyamba ry'ibiti byinshi. Bivuze ngo anahirimye byamutangira. Yego. Ubwo rero umudugudu bita Nkanga. Nkanga. Akagari bakita Kiziho. Uwo murambo wa nyakwigendera uri he? Uracyari aho wasanzwe ribu bari gupima ribu baturutse ku ntara. Inzego ziperereza. Ni urupfu ruto. Turabahumuriza kuko kugeza ubu ngubu ntabwo twavuga ngo umutekano ntawuhari. Hari umutekano. Yego. Icyo tunabwira abaturage ni uko umutekano we nawe awugiramo uruhare. Bakirinda kugenda ijoro kandi bari bonyine. Yego. Bakagendera kuri gahunda ya leta bita tunywe lesi, kunywa gake. Mu gihe Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango ivuga ko guha ubushobozi umugore ari uburyo bworoshye bwo kubaka umuryango kandi ko ufashije umugore aba afashije n'iterambere ry'igihugu muri rusange, nibyo aba bagore bakora ubuhinzi mu bice bitandukanye by'igihugu bavuga ko bo bakigorwa no kutabona ubutaka buhagije ndetse n'ibikoresho byabafasha kugera ku musaruro utubutse. Tugitangira kubera ko twari dufite ahantu hanini mu kabande twarezaga tukagemurira amasoko. Nyuma rero hamaze kuzura tuvuyemo tugiye ahandi dukodesha tukajya tubona bikeya bitari byinshi nk'ibyo twabonaga mbere, bitewe n'uko icyo gihe twari ahantu h'ubuntu tujya mu byo gukodesha tukarwana n'uko dushaka amafaranga ya nyir'umurima natwe icyo ducyura mu ngo zacu. Tugihinga nyine tukagira icyo tubonamo nk'umuntu akaba yagura mituweli akishyura abana amafaranga y'ishuri ibintu nk'ibyo. Imbogamizi dufite hari igihe nyine kubera ko dukodesha ako karimo murima dufite mu kabande ni muto, hagiye dukodesha imusozi, impeshyi yaza tukabura uko duhinga kubera iki kutagira moteri yo kuhira. Twakoreraga mu butaka dukodesha, dukomeza kubukorera ariko kubera ko bwegeranye n'ishyamba haraza huzuramo ishyamba, ubwo nyine bisaba ko inanasi tujya kuzimura. Mu by'ukuri ubu inanasi dufite ntabwo zisumbye iza mbere bitewe n'uko aho ngaho habaye ishyamba ntabwo haraba nk'inanasi, n'ubundi tubasha kuhasarura ariko ntizifatika, ubwo turacyashakashaka ukuntu tukabona ubundi butaka tukongera. Aho dukorera uyu munsi hari nko kuri arimu, nta mashini dufite, turahinga bisanzwe. Dutangira twahuye n'imbogamizi kuko kugira ngo umugore amanuke mu gishanga yitangirira ubwatsi cyari ikibazo. Hari abagore bundi twari tuzi ko umugabo agomba kubyuka akajya guhinga no gutangira ubwatsi ukagenda uhera mu ruhavu, ariko bakimara kuduha igishanga twashoye amaboko tumenye kwitangirira ubwatsi ko twari abagore gusa. Nuno munsi turi abagore. Uyu munsi nkodesha umurima w'100,000 jyewe mbwira umugabo ngo nakodesheje ahangaha nkabasha kwishakira n'abakozi bawuhinga. Bakomeza bemeza ko ngo mu gihe bashyigikirwa bahabwa ibikoresho byabafasha gukora ubuhinzi bwabo bwa kijyambere bagera ku musaruro ushimishije. Birasaba ubuterankunga, kuzitera inkunga natwe tukikoraho tukagura nka moteri yohera. Mu mpeshyi nyine ntabwo mpeshyi ntabwo tuba tugihinze, turamanuka tukajya mu kabande. Imbogamizi dufite ni uko twifuza ko twakongera ubutaka,
tugakoreramo. Ni ibikoresho nabyo ntabyo dufite bihagije, ibyo baduhaye nyine tubikoresha gucyo nk'amasuka, nabyo twabihawe na Women for Women, igare rigemura inanasi, ipombo yo gutera imiti, ubwo byose babitugejejeho. Ni ukuvuga ngo ibindi bintu dukeneye na nk'amasuka, amasuka ni make yadukoresha ariko tuyavana iwacu mu ngo tukayakoresha. Alice Mukamugema ni umuyobozi mukuru w'ishami rishinzwe gukurikirana inyongeragaciro ku bikomoka ku buhinzi muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi. Kuri ibi byifuzo avuga ko bazakora ubuvugizi no kubahuza mu gukorana n'ibindi bigo byabafasha guteza imbere imishinga yabo. Hari n'izindi z'ubutaka ariko zo nkeka ko zirimo gukemuka. Hari n'amahugurwa bagikeneye. Biragaragara byo bitewe n'ubushobozi abantu bakoresha ibikoresho ibyo ngibyo bya gakondo, ariko nkuko mwabyumvishe mu bishinga binciye mu mishinga yacu ya RAB. Iyo bavuze RAB na Minagri biba bigendana kuko ni ikigo cyacu. So imishinga yacu mwagiye mwumva yuko harimo yaba inguzanyo za makeya, yaba inkunga ziriya bita matching grant zibasha gufasha abahinzi n'aba badamu barimo, bakaba ni ukubashishikariza kuyegera, bakegera n'inzego z'ibanze mu turere kuko imishinga yacu myinshi nubwo hariyo tuyinyuza muri BDF yego ariko ikanyura no mu turere kugira ngo babashe kudufasha kuko nibo begeranye n'abaturage kugira ngo babashe kuba bava barenga kuri bya bikoresho bakoreshaga koko kugere no kubyisumbuyeho. Rukema Ezekiel, umuyobozi mu ishami ry'iterambere ry'ubukungu mu muryango Women for Women, avuga ko uyu muryango kuri ubu hari ibikorwa uri gukora bifasha aba bari mu buhinzi kubona ibisubizo no kunganirwa mu buhinzi bakora. Izo mbogamizi koko baracyazifite ariko hamwe n'ubufatanye. Ufatanye n'inzego zibanze, inzego zitandukanye zo mu gihugu cyacu, hari ubufatanye na za minisiteri zitandukanye, Minagri, MIGEPROF, Minicom. Ubwo rero hamwe na ziriya nzitizi n'ubufatanye tugomba kureba uburyo zigenda zikemuka. Wenda nabaho urugero nk'ikibazo cyo kubura ubutaka. Turashimira uturere cyane, turere utwo turere nababwiye turindwi dukoreramo bagiye batanga ubutaka baha abagore ibishanga byo guhingamo ku buryo rwose icyari igikorwa cyiza, kandi dukomeje n'ubundi gukora ubuvugizi. Ariko nanone tubaha n'ubumenyi bwo kuba bashobora gukoresha ubutaka buto ariko bakabasha kugira umusaruro mwinshi bakoresha ubutaka butoya. Muri za nyigisho bahabwa, izo nyigisho nazo zirimo. Ikindi nko mu zindi mbogamizi z'amasoko, ngira ngo nabibabwiye, tukomeje n'ubundi kubahuza n'amasoko. Imbogamizi wenda yo kubona uburyo babona igishoro, kubakira ubushobozi cyane cyane mu bijyanye n'ubumenyi kugira ngo babashe kongera ubumenyi kugira ngo bakore ubuhinzi buvuguruye bugamije amasoko, babashe kwagura umusaruro ariko babashe no gukora gukora umusaruro mwiza. Uyu muryango kugeza ubu umaze gufasha abagore 1440 bakora mu turere 7 tw'igihugu ngo aho bafasha mu kubakira ubushobozi mu bijyanye n'ubumenyi ndetse n'abahuza n'amasoko mu rwego rwo kubakira ubushobozi. Jean-Pierre Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali.